umunsi wa demokarasi aho muri nigeria washyizweho mu rwego rwo guha icyubahiro nyakwigendera mushudi abiyola wafatwaga nk'uwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu cya nigeria yari yabaye tariki cumi n'ebyiri kamena igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu ariko akaza kuburizwamo n'ubwo ubutegetsi bwa gisirikare bwari bukuriwe na generale iburahimu badamasi babangida abamurenga bashingiye kuri ayo magara ye borat inubu abasubiza babwira ko umwanya yatorewe udasaba ingufu nk'izabihehe ari wa rupisi cyangwa se nk'usiganwa mu mikino ngororangingo cyane cyane iyizwi nka olympique menya borat inubu perezida wa cumi na gatandatu wa nigeria ikaze kuri uyu muyoboro jidese uburyohe bw'imyandiko icyanga cy'amagambo turacyumvira muri nigeria kuri perezida mushya w'iki gihugu warahiriye imirimo ye mishya tariki makumyabiri nicyenda z'ukwezi so kwa gatanu uyu mwaka wa bibiri na na gatatu akoreye mu ngata muhammadu buhari hushije ikivike cya manda ebyiri zihwanye n'imyaka umunani yari yatangiye muri bibiri na cumi na gatanu ikaze rero kuri uyu muyoboro jds uburyo bw'imyandiko uri kumwe nanjye jean daniel sindayigaya jds Boratinubu ni múnikyi. Bora ahmed adekunule tinubu yavuze ko ya 29 werurwe 5b ni w'umunya politiki ubu ni president wa 16 w'iki gihugu kuva cyabona ubwigenge kuyambere ukwakira iuanda aanau bola tinubu yabaye guveineri wa leta ya Lagos kuva mu 1999 kugeza muribbrd aba kandi na senateri wa legos y'uburengerazuba nka regosi wesite muri repubulika ya gatatu akiri muto Tinubu igihe kinini cy'ubuzima bwe bwo mu bwana yakimaze mu majyepfo y'uburengerazuba bwa nigeria aho yaje kuva yerekeza muri leta zunze ubumwe za amerika kujya kwiga icungamutungo muri kaminuza ya Chicago State University mu ntangiriro z'imyaka y'igihumbi magana cyenda na za mirongo cyenda yasubiye mu gihugu cye abona akazi muri sosiyete mobile nigeria ikora mu bya peteroli yakoze nk'umucungamutungo mbere y'uko yinjira mu bya politiki nk'umukandida ku mwanya wa senateri muri regosi y’iburengerazuba ya yindi nyine regosi wesite icyo gihe hari mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri ubwo yiyamamarizaga ku itike y'ishyaka rya esidipi sosho demokaratike pate nyuma y'aho generale saniye abaca bitaga umunyagitugu na nuba ariko hari kibimwita gutyo aseseye sena mu gihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu borat intubu wari umusenateri yatangiye urugamba rwo kuba imirimbanyi ihirimbaniye igaruka rya demokarasi muri nigeria byanabaye ngombwa ko ahungira mu mahanga kubera kudacanwa n'ubwo butegetsi bwa generale saniyabaca byategereje rero ko bigera mu 1humbi cyenda mirongo kugira ngo demokarasi igaruke muri icyo gihugu ahabaye amatora rusange maze abaturage bakitorera perezida wabo wa cumi na kabiri ari we obasanjo wari waranigeze kuba perezida wabo wa gatanu guhera mu 1humbi mgana cynd mingordna gatand6 kugeza magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda ni mu bihe nijeriya ategekwaga n'abasirikare banyuze muri za kudeta mbese mu guhirikana ku butegetsi ibyo bihe by'ubutegetsi bwa gisirikare byarangiranye n'urupfu rwa saniabaca mu 19 n'umunani hanyuma hakurikiraho itorwa rya obasanjo mu magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda demokarasi iba yongeye gufungurirwa amarembo gu aho muri nigeriya bora tinubu yasoje manda ze z'ubusenateri muri bibiri na karindwi akomeza n'ubundi rugamba rwo kwimakaza demokarasi aho muri nigeria muri bibiri na cumi na gatatu yagize uruhare rukomeye mu ishingwa ry'ishyaka IPC oro porogeresivuzi kongeresi ryagejeje buhari ku butegetsi ndetse nawe ubwe akaba yararihagarariye mu matora rusange yo mu kwezi kwa kabiri bibiri na makumyabiri na gatatu ni muri uyu mwaka akanegukana gukana insinzi muri ayo matora rusange aheruka kubaho muri nigeria hiyamamaje abakandida perezida cumi n'umunani barimo umugore umwe boratintu ubu w'imyaka mirongo irindwi n'umwe y'amavuko ubu tuvugana niwe wabarushije n'amajwi mirongo itatu n'arindwi ku ijana akurikirwa na atiku abubakari wagize amajwi makumyabiri n'icyenda ku ijana akaba ava mu ishyaka pdp people's democratic party ryo ku ruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi ku mwanya wa gatatu haje pitaobi n'amajwi makumyabiri n'atanu ku ijana we ava mu ishyaka ry'abakozi reba pate aba babiri banyuma ati kuwa buba kari na pitaobi bateye utwatsi byavuye mu matora bitabaza inkiko basaba ko ziburizamo insinzi ya tinubu nubu tuvugana ikirego kiracyari mu rukiko nubwo tinubu amaze ibyumweru bibira atangiye imirimo muri perezidansi ya nigeriya bola tinubu yabasabye kwemera ibyavuye mu matora ariko bo baranangira bamwima amatwi bavuga ko bazaburana mpaka muri gasesa cyangwa se bakazakizwa na mbuga ubwo tariki makumyabiri n'icyenda gicurasi bibiri na makumyabiri na gatatu borat inubu yarakimara kurahirira gusimbura buhari igitangazamakuru afurika nyuzi cyagaragaje ibibazo bitanu by'ingutu bitegereje perezida mushya wa Nigeria. afurika nyuzi cyateruye inkuru yacyo kibanza kwibutsa ko Nigeria ikunze gufatwa nk'igihugu cy'igihangange cya Afurika kubera ubwinshi bw'abaturage bacyo ubu barenga miliyoni magana abiri ndetse no kubera ubukungu bwacyo bushingiye ahanini kuri peteroli umwanya wa mbere w'ubuhangange muri afurika nigeria ihora inawusimburanaho n'igihugu cya afurika y’Epfo nk'uko ibirenge bihora biga imbu kujya imbere ibirenge bihora bigera bite bihora bijya imbu kujya imbere n'ubwo bimeze bityo ariko ngo nigeria ni n'igihugu kinugarijwe n'uruhuri rw'ibibazo aribyo borat n'ubu agiye guhangana na muri manda ye ya mbere iby'ingutu muri byo nk'uko afurika niyuze cyabirondoye ni bitanu aho ku ikubitiro hari ingingo irebana no guhagarika nkunganire guverinoma yashyiraga mu bikomoka kuri peteroli mu rwego rwo kwirinda ko ibiciro byabyo bihanikwa bikagora umuturage w'umukene iki ni cyo kintu yihutiye gukora ku munsi we wa mbere muri perezidansi ya Nigeria. nyamara ngo iki kibazo cyari cyaragiye gisubiko na za guverinoma zitandukanye uko zakurikiranye kuva nkunganire kuri peteroli yatangira gutangwa na leta ya nijeriya mu myaka y'igihumbi magana cyenda na za mirongo 7 ko byatumaga leta itumiza mu mahanga ibikomoka kuri peteroli ikaba ari nayo ishyiraho igiciro ntarengwa kitaremereye rubanda cyane cyane abafite amikoro adahagije kandi ngo cyabaga kiri munsi y'igiciro cy'ibyo yatumije mu mahanga kubera nkunganire yashyizemo benshi mu banyanijeriya bagasanga ibikomoka kuri peteroli bidahenda hari uburenganzira bwabo bashingiye ku kuba n'igihugu cyabo nyine cya Nigeria gikungahaye bitavugwa ku mutungo kamere wa peteroli perezida mushya bora tinubu yiyamamaza yijeje ko azavanaho nkunganire kubera ko ngo isiga isanduku ya leta icubangana nko mu mwaka ushize wa na makumyabiri na kabiri iyi nkunganire yari miliyari icyenda na miliyoni magana atatu z'amadolari ya amerika naho mu mezi atandatu ya mbere y'uyu mwaka wa 2br kmy2 leta ya nijeriya amaze nkunganire kuri peteroli ya miliyari eshanu z'amadolari ya amerika perezida buratintu ubu yavuze ko gutanga iyo nkunganire ngo biryamira izindi ntego z'iterambere nko kubaka amashuri n'ibitaro ariko nanone ngo kuyivanaho bizagira ingaruka zikomeye zirimo n'izamuka ry'ibiciro byaba iby'ibikomoka kuri peteroli byaba n'ibiciro by'ibindi ubuheruka ubwo leta ya nigeria yageragezaga kuvanaho iyi nkunganire hari muri bibiri na cumi na kabiri icyo gihe habaye imyigaragambyo ikaze yashyamiranije abaturage n'abashinzwe umutekano biganjemo abasirikare n'abapolisi no kuri iyi nshuro rimwe mu ihuriro rikomeye ry'abakozi aho muri nigeria ryari ryateguye imyigaragambyo byose iyo umusiga kuva tariki ya karindwi kamena bibiri na makumyabiri na gatatu ariko riza kwisubiraho nyuma yo kuganira n'ubutegetsi bwa boratinubu bukarisaba ko bwahabwa umwanya uhagije wo kureba ibyo abagize iryo huriro ry'abakozi basaba ku birebana na nkunganire kuri peteroli kuri iki kibazo cya nkunganire ku bikomoka kuri peteroli yatangwaga na leta ya nigeria perezida mushya w'iki gihugu bollard n'ubu yari atya arashyira nyine abwira abaturage b'igihugu cye akari ku mutima ndetse ababwira ko yumva n'akababaro kabo yifashishije ijambo yageneye umunsi wa demokarasi aho muri nigeria wizihizwa buri tariki ya cumi na kabiri kamena perezida Tinubu yahumurije abaturage ababwira ko rwose yumva impungenge zabo ndetse n'akababaro kabo ngo ni muri urwo rwego nkunganire yakuyeho azayisimbuza ishoramari ryinshi mu bikorwa remezo byo gutwara abantu n'ibintu ibizwi nka taransiporo mu bikorwa remezo by'uburezi iby'ubuzima amashanyarazi n'ibindi bikorwa bya leta bifitiye abaturage akamaro kugira ngo ubuzima bwabo burusheho kuba bwiza ni nyuma y'igihe kitari gito nyine kuva yarahira tariki makumyabiri n'icyenda z'ukwezi kwa gatanu ni ukwezi gushize atavuga ko icyemezo yahise afata cyo kuvana nkunganire leta yashyiraga mu bikomoka kuri peteroli kugira ngo ibiciro bitabere umuzigo bamwe mu banyanijeriya badafite umufuka uremeriye icyemezo cya borati nubu cyo kuvanaho iyo nkunganire cyakurikiwe n'itumbagira ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli umunsi wa demokarasi aho muri nigeria washyizweho mu rwego rwo guha icyubahiro nyakwigendera mushudi abiyola wafatwaga nk'uwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu cya nigeria yari yabaye tariki cumi n'ebyiri kamena igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu ariko akaza kuburizwamo n'ubwo hari ubutegetsi bwa gisirikare bwari bukuriwe na generale iburahimu badamasi babangida ikibazo cya kabiri cy'ingutu igitangazamakuru afurika niyuzu kivuga ko kizavangira tinubu ni icy'uko ngo adashyigikiwe n'abaturage benshi aho muri nigeria urebye n'amajwi yabonye angana na mirongo itatu n'arindwi ku ijana n'ubwo yamuhesheje insinzi kubera ko aho muri nigeria haba icyiciro kimwe cy'amatora uje imbere y'abandi akaba yatsinze kabone n'ubwo yaba atagejeje ku majwi mirongo itanu ku ijana cyangwa ngo arenzeho ijwi rimwe kuva mu abanyanijeriya basubirana uburenganzira bwabo bwo kwitorera abayobozi ngo nibwo bwa mbere perezida wa nigeria abonye amajwi make ni tinubu ikibazo cya gatatu cyo kwita ku bukungu no kububungabunga hari abatari bake bamubonamo ubushobozi bwo kwesa uwo muhigo bitewe n'uko ngo arimpuguke mu bukungu dore ko yize iby'icungamutungo mu gihugu cy'igihangange mu by'ubukungu ku isi ari cyo cya leta zunze ubumwe za amerika uri nguni urugamba nanone atagomba kujendekera kuko ahanzwe amaso n'abantu benshi bamutezeho amakiriro nk'ubu umuntu muri batatu aho muri nigeria ngo ni umushomeri naho abandi miliyoni mirongo icyenda n'esheshatu baba munsi y'umurongo w'ubukene aho ku munsi batungwa n'idorari rimwe n'ibice mirongo icyenda mbese hafi ibihumbi bibiri ubaze mu mafaranga y'u rwanda ku munsi nibyo bibatunga hari kandi ikibazo cya kamenamutwe cyo gushimuta abantu bagatwarwa bunyago ndetse n'umutekano muke ujyana n'icyo kibazo gusa mu gihe cyo kwiyamamaza ubo bari bafatanije waje no kumubera visi perezida kashimu shetima yatangaje ko iki kibazo bazakimurekera akakigirake nk'umuntu wabaye guverineri wa leta ya borno yo mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa nigeria ahabarizwa imitwe myinshi y'intagongwa za kisilamu ndetse hakabarizwa n'intambara yakuruwe na boko haramu yivumbuye ku butegetsi kashimu Shetima avuga ko akurikije ubunararibonye afite mu guhangana n'urwo rusobe rw'ibibazo muri leta ya borono ngo nta kabuza umuti yavugutiyeyo wakora n'ahandi hasigaye muri nigeria nanone ariko hari abibaza uburyo azakoresha mu gihe na muhammadubu Buhari wabaye na jenali mu ngabo za nigeria asoje manda ze ebyiri atabashije kubonera igisubizo gihamye ibyo bibazo by'ishimuta ndetse n'icy'umutekano muke ikibazo cya gatanu cy'ingutu ni icy'ubuzima bwe ndavuga buratine ubu dore ko abadacana uwaka nawe bavuga ko intege z'umubiri zatangiye kugabanuka ku buryo basanga atagikomeye nk'uko yagaragaraga ubwo yategekaga regosi akayijyanisha n'igihe mu iterambere kuva yatorwa mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka borat inubu amaze kujya mu mahanga inshuro ebyiri aho bivugwa ko aba agiye kwisuzumisha ku muganga we ngo amenye uko ahagaze ibi ni byo bamwe bashingiraho bagira impungenge ku buzima bwe dore ko na mbere yaho muri bibiri na makumyabiri na rimwe yamaze amezi menshi irondereye mu bwongereza aho yivurizaga indwara itarigeze itangazwa mbese ntiyigeze ishyirwa ku karubanda yabaye nk'akamuri kazimiriye mu kamuga Aba abamunenga bashingiye ku magara ye boratinubu nubu abasubiza abwira abamunenga bashingiye kuri ayo magara ye boratinubu nubu abasubiza babwira ko umwanya yatorewe udasaba ingufu ari ariho arupyisi cyangwa se nk'usiganwa mu mikino ngororangingo cyane cyane iyizwi nka olympique Abo ku ruhande ba mu bavuga ko buga rwose ci na Joe Biden w'imyaka mirongo inani y'amavuko kandi akaba akiyobora igihugu kan da kama a cewa bara na ariko ngo abanyanigeriya ntibahwema kugaragaza ko barambiwe kubona abaperezida babo bamara igihe kinini mu bitaro byo mu mahanga kuko ngo bituma havuka umwiryane imbere mu butegetsi bwabo cyane cyane muri guverinoma aho baba bamaranira kugenzura ubutegetsi bwose mu gihe perezida adahari ibi ngo byarabaye ku butegetsi bucyuye igihe bwa muhammadou buhari no ku butegetsi bwa umaruya radoula wapfuye muri bibiri na cumi ngayo nguko abizeramana bavuga ko ubutegetsi bwose buva kuri yo mbeze ku mpana twizere ko izamuba hafi nk'uko no mu ndahiro iye yagize ati so helpe mi gode imana ibimfashemo mwakoze kubona nanjye kuri uyu muyoboro jide uburyohe bw'imyandiko aho mwimviraga icyanga cy'amagambo ariko icyanga cy'amagambo cyari gikubiye ku bivugwa cyangwa se ku kumenya perezida mushya wa nigeria perezida wa cumi na gatandatu w'icyo gihugu ari we bola tinubu ngaho nimukore sabuscribe like shana comment bigere kuri benshi biyumvire icyanga cy'amagambo naho ubutaha cawo cawo